abaduteze amatwi mwiriwe ku bufatanye na komisiyo y'igihugu y'umwe n'ubwiyunge umushinga duhuze wa Alert International n'abafatanyabikorwa babo aribo Ajiproto Jijukirwa na ARCT Ruhuka ku nkunga ya USAID babateguriye ikinamico shiri impumu mugiye kumva muri aka kanya nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda umwe n'ubwiyunge n'icyerekezo abanyarwanda bahisemo kugira ngo bagere ku mahoro n'amajyambere arambye ibi bigashimangirwa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda nubwo kurwanya amacakubiri n'ivangura iryo ariyo ryose no kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge ari inshingano ya buri munyarwanda haracyagaragara inzitizi zitandukanye zikoma mu gukora gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge mu rwego rwo gutanga umusanzu wawo mu bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda umuryango Alert International ubinyujije mu mushinga duhuze ugamije kwimakaza umuco w'amahoro ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda cyane cyane mu rubyiruko wabateguriye ikinamico shiri impumu muri ikinamico muriyumvira urugendo rw'umwe n'ubwiyunge rw'abatuye imisozi yabwira amahoro n'inyamitavu nuko bakomeza kugenda bakemura imbogamizi bahura nazo mu buzima bwabo bwa buri munsi duherukana mu gice cya gatanu cy'ikinamico shiri impumu aho amahoro yari yagiye gusura umugabo we Rwema ese yaba yaragarutse cyangwa yahamanye n'umugabo we reka mbareke mukurikira igice cya gatandatu cy'ikinamico shiri impumu karaganda kwitwatarana gahu ubayike ngirasha ninde gukubise ngo mwereke ndaguye ndi gutwara ikiziga ayayaya igira hino ndebe ese uguhira mu biki ayayaya niko yee wagaruka gahuru kuko utazaca umutima ntureba ukuntu ucitse igisabe ngaceceka harakirasha kumbona gahungu yagushyizeho amaguru yabaye iki araguye ntadacitse igisabe se nakagwira amenyo ubundi se kiwakiruka kijya hehe ariko Maregari urumva aya magambo ubwira umwana koko nagende Maregari none se agereka gukina n'abandi bana yirirwa hano mu rugo koko reka nihatire ibirayi mbareke ubwo muratangiye aho kwa forumi nahora kuruka abana abo bana ese n'uyu nawe ugiye kuvuga ko bagiye kurara yora aha reka nihatire ibirayi mbareke ubwo muratangiye gahu reka njye gushaka ubwatsi bw'inka ndakuzanira n'umuti dushyize kuri ibi bisebe sibyo ariko ujya wiruka gahoro papa Safisi we, vika amasuka na vila vitiyo, hamgenari ya maforme tukwa bumbisa kama tafari, tuzaya chene rubuta. Vika mbivike kani mwako ya chane nukulikuwa senda wa shindu ye. Muhire we. Karame karame. Ugira wabaji enzi wewe jela hino tukumbiche mama wafisa shawa kutubu gira. Ariko nyabu nekani mchecheke tukumbika ni. Dubjiri kwa lugu wabgera mahoro na nyamitavu, hago na wano kumba shimira pe. Nukuri mga byandenze. Umutima mwiza mwangaragarije mu gikorwa cy'urukundo nk'iki rwose binyaretse ko mufite icyerekezo kizima mwarenza amateka ababyeyi banyu twabayemo nimukomeza gushyira hamwe gutya ubumwe n'ubwiyunge buzagera ku musaruro ushimishije bana banjye mwakoze cyane amumere yamashyira amashyira rwose mumwongera amashyira menshi cyane barakoze cyane ndabona hano turi kumwe n'umuyobozi w'umudugudu nawe twamuha umwanya akagira icyo atubwira Rubyiruko rwa Bweramana na Muyange mbashimye kuvugo ya nyariyo Mutejaga twumvikane ubwo mperukana no muyobozi wanyu yansabye ko twafatanya mu gikorwa cyo gushakira kampiri icumbi ryo kubamo ambira ko mwiyemeje gusiza ikibanza no kubumba amatafari yo kubaka mwagize igitekerezo cyiza mwihamashimura yakwiye rwose najyaga mbwirwa ibikorwa byanyu ariko ntarabibona babivuze ukuri koko abashyize hamwe nta kibananira nange ndabyiboneye ndabashimiye rero kubikorwa byanyu by'umwe n'ubwiyunge bitaraheze ku musozi umwe ahubwo bikaba bikomeje guhuza imisozi yombi nimukomerezaho igihugu nigikomeza kugira urubyiruko rumeze nk'amwe nta kabuza tuzatera imbere murakoze cyane ndabashimiye umuyobozi w'umudugudu arakoze cyane ariko hariya ndabona fisi nawe ashaka kugira icyo atubwira fisi tuguhaye umwanya atubwire fisi na nukuri ibi bintu mwankoreye sinabona uko mbivuga pe ndabashimiye mbikuye ku mutima nukuri habwo muri inshuti zanjye gusa ahubwo mwambereye n'abavandimwe pe mwakomeje kumba hafi mungaragariza urukundo ngaba mbasaba imbabazi mbikuye ku mutima kuba narabatereranye mu rugamba twatangiranye rwo kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge aho dutuye ndetse n'iterambere ry'igihugu cyacu muri rusange nkimara kumenya igitekerezo cyanyu cyiza cyo kuza kuduha umuganda
naratunguwe none nkaba mbasaba ko mwanyemerera hongera kuba umwe muri mwe rwose ntabarambiye rero nabasezeranyaga ko tazongera kubasiga umwe nyine ahubwo tuzafatanya tugasenyera umugozi umwe murakoze cyane umushimire fisi mu muhamasi menshi cyane Mana we, urandebirize henera za byonye neza zabimaze. Hoshi ni mugende. Ndabona zigiye mu rugo. Ayiga mana we, ibishimbo bya wa mahoro data we, zibimazeho neza neza. Ese ko wagira ngo uru rugo nta muntu rurimo. Mbeka ringani. Ye uhamagara. Ni Kamire. Kamire, umugaragaza hano atera. Komeza turi inyuma mu gikariye. Mbe wa maho, ihene zirabonera pe, nk'abadahari. Wagira ngo nta muntu rurimo. Urahoneza kami uziko narinzi ko karinganira yagiye kuzizirika ahubwo urakoze nukuri zari zibimazeho neza neza urakoze cyane dore zitumye ugera hano mu rugo oya da ntabwo ari hene zitumye nze hano n'ubusanzwe niho narinje pe ehe nuborose ntabwo byari bisanzwe pe naringiye guteka isombe nibuka ko bambwiye ko ugicuruza amamesa meza narinje kukugurira koko aho wari usanzwe ugurira se yashize kami? Yewe, uwamaho, erega bibaye ngombwa ko nawe nguteza imbere nta mpamvu yo kugurira abandi kandi nawe uri umuturanyi wanjye. Erega ibintu ni magirirane. Ehe. Erega inkoni ihira igihe uwamaho. Ugira ngo iki si cyo gihe se? Uzi ko ngo ukubise amaso, nkagira ngo ninyogosenge foromine ukuntumyeho. Akuntuma hiki? Muraherukanye se? Gusa mperutseyo ariko nta kintu yakuntumyeho pe. Gusa yarambwiye ngo nzabasuhuze. Ntiwumva se? Yee. Nzaza kukureba tujyaneyo maheruka kera. Yewe, nanjye naherukagayo kera ariko narabasuye pe. Niko se kampi, uzi ko twaganiriye, ntibagirwa kuguha n'agatebe ngo wicare. Oya ntabwo nicara da, ahubwo mpereze ayo mavuta ngende nakererewe. Mbese ko mbona nta gikombe wazanye, urayatwara muki? Uzi ko amasashe baciye kampi? Ariko reka ndebe hano ko hari igihari. Nturambirwe ndaje, dore wanze kwicara. Nta kibazo rwose. Ye, ndaje nturambirwe. Reka murenge. Yewe ndatunguwe ntabwo nari nzi ko amavuta ari buyane none ageretse no kunteza igikombe cye yewe ndagukereje se kandi sinari nzi ko amavuta y'iwanjye wayateka pe ashyira dore nshyizeho n'inyongezo da murakoze cyane ntacyambuza kugaruka uwamaho erega njye nawe ntacyo dupfa naho ubundi se umuturanyi ni umuvandimwe wa bugufi arega kuva kera na kare niko byahoze wa mubyeyi we nuko uwamaho Ejo bundi urubyiruko rwarantunguye. Ntago karinganire yakubwiye. Bankore igikorwa cyiza. Cyiza n'ukuri. Uzi ko bambumbiye amatafari 200,000 yose yo kunyubakira. Karinganire yarambwiye. Ruri ya rubyiruko rwahuje umutima n'imbaraga rw'imakazi ubumwe n'ubwiyunge. Yemwe ababyeyi ndabona ritwe twasigaye inyuma pe. Wa mubyeyi wese wahora niki? Erega biragoye guhita ukira ibikomere by'amateka uba waranyuzemo. Ese ugira ngo kwibagirwa biroroshye wa mubyeyi we uwamaho kwibagirwa ntibigomba kubaho ariko rero nanone si byiza guheranwa n'agahinda tugomba kuva ibuzimu tukagibuna nibura tugatera ikirenge mu cy'abana bacu sibyo se nibyo rwose ukoze hasi unyibutse ibuye ayiga data we uzi ko nari mfite igitekerezo nabuze aho mera ahubwo nzaza kukureba tuganire ntacyo nanjye ndihuta uzansure tuganire nzagutega yombi ahubwo reka njye no guteka ndabona amasaha akuze da urakoze cyane rwose kampi njye nari narabuze imbaraga zingezi wawe urantunguye cyane rwose pe yewe tuzashaka akanya tuganire birambuye ube wiriwe yego wirirweho mama bebe umuharuro wo kwa Marigarita uru rugo rurimo umukobwa w'umutima pe uzi ko haryama nasaso aba hano mwaramutse Yego. Ni karibu mama muhi. Gate. Hobe. Ese ko wanyanze mwana wa. Ntago nabanga mama muhi. Menya uyu muharuro wanyu ba guheranye gate. Urakubura ye. Ubabyutse sangahe koko. Mba nazindutse. Ahubwo ni karibu munzu. Ewe murakoze. Gusa ntago ninda. Nubuhoro se. Ese Marigarita yagiye ko adakuma? Mama ari inyuma mu gikari. Reka mubwire aza gusuhuza. Uyu mukobwa azi gufuma udutambara tw'ameza ye cyangwa ni nyina. Ariko keretse abyize ubu
Kera ntabyo Marigarita yaraze. Mama, hari umushitsi ushaka kugusuhuza. Umushitsi w'iki gitondo avuye he gate? Yego mwabasindimwe. Aha. Harahagazwe tugende musuhuze da. Ese ubundi kumusuhuza bitwaye iki? Mvembera wa gakobwa. Aha, nibarizaga da. Wabazaga iki se? Genda ukora ibyo narindi gukora. Muraho forami. Muraho neza Marigari. Imisi myinshi. Aha nahese. Narimba suye nuko nizinduye. Wararanye pe. Uravuga uruzinduse? Ikindi niki? Ese ubutumwa nahaye Simbikango yabukugejejeho? Ubuye butumwa se Marigari? Ese Simbikango yagiye ko adakoma? Nagiraga ngo azamfashirize muhire abansubirize yibatumiye agaho nkuriye kunzu. Cyangwa nakaguru k'igitanda cyavunitse. Marigari nawe ugira urwenya ye. Oya Dani bati ryavuye kunzu nagiraga ngo bansubirizeho. Aha. Yewe. Ntawe hari naza turamubwira ubwo ari we warahitaza. Yereka ngende. Unsezereye kuri gatese umenya ugiye mu mirimo. Reka mbarenze irembo. Ye murakoze rwose. Ese Marigari urakeze ibihaza nka kera wazamaye hinzuzi. Ntacyo nakwimada Simbikango azakuzanira. Oya Marigari, ubu si watuma umugabo inzuzi koko? Ahubwo uzatume gatesi aze no kunsura. Iyi mbuto narayikunze rwose. Yee, azakuzanira vuba rwose, reka mbageze aha. Ubwo naza turagutumikira. Yee, urakoze cyane. Yee. Kandi musigane amahoro. Yego. Ariko Simbikango yansuzuguza ye. Ibyo azanzanira muri uru rugo byabyakiriza amaboko yombi. Ariko ndaje mbonane n'aka gakobwa ngo ni gatesi kihaye kumukingurira. Araje mbone uwarasinde. Araje mbone. Araje mbone. Ntasoni. Muri iki gice cya gatandatu cy'ikinamico Shira Impumu, mwiyumviye uburyo umusanzu utangwa n'urubyiruko rwibumbiye muri Club Duhuze, wakoze ku mutima Kampire, ndetse umuhungu we Fisi akiyemeza kugaruka muri Club Duhuze agafatanya n'abagenzi be. Arigarita nawe yariye karungu nyuma yo kubona Forumi niwe mu rugo. Gatesi wamufunguriye araza kumukizwa n'iki? Ntimucikwe n'igice cya karindwi cy'ikinamico Shira Impumu. Ikinamico Shira Impumu itambuka kuri Radio Rwanda buri wa kane saa 12:45 mbere y'amakuru y'Ikinyarwanda.